nk'uko mubizi igihugu cyacu gifite icyerekezo cy'imyaka 7 kuva muri 2017 kugera muri 2024 ariko tukagira n'icyerekezo cyaguye kigera muri 2050. Icyo cyerekezo cyacu nk'uko mubizi kigamije kubaka umunyarwanda ushoboye utekanye kandi ufite ubuzima bwiza. Ibintu byose dukora dukwiriye guhera ku gutekereza icyo cyerekezo. Icyo cyerekezo kandi kigashingira yuko ubumenyi bw'abanyarwanda bugomba kujya imbere muri byose tugomba gukora. Ariko abanyarwanda barororoka, turabyara, turubaka, turatera imbere, turagira igihugu gikize gishaka kugera ku bukire busumbuyeho. Ariko ibyo byose tugomba kubikora dutekereza abantu naho baturuka. Niyo mpamvu nk'umuryango Imbuto Foundation n'indi miryango nahoze mvuga itandukanye twagize uruhare runini mu kubaka iyi policy cyangwa gahunda yaguye ya leta ndetse n'ishyirwa mu bikorwa ryayo. Niyo mpamvu uyu munsi twayizanye kugira ngo tuyibamurikire, cyane cyane yuko ari namwe burya muyishyira mu bikorwa, burya za ministeri n'abandi babishyiraho. Iyo bitageze ku muturage ntabwo burya tuba twageze ku ntego yacu. Izi mfashanyigisho muraza kuza kubona agatabo kanditseho gutya kitwa policy. Hari ahantu hari page 34 ngira ngo muze kuza kwibandaho. Iyo page ya 34 itwereka iduha iby'ingenzi tugomba kugenderaho bijyanye n'iyi policy, cyane cyane ibyo nakwita mu cyongereza the guiding principles and values. Hari ahantu muza gusanga handitse yuko umuyobozi w'igihugu cyacu afatwa nk'umuntu ufite flambo, utwaye itara rimurikira abantu cyangwa se urumuri rumurikira abantu, rumurikira abantu kugira ngo tugire imibereho myiza. Urwo rumuri rero nitwe tugomba kuri umutwaza kandi twarabyiyemeje. Nkaba numva ibyo ngibyo bibiri maze kuvuga, yaba ibikubiye mu bigenga ipolisi, yaba n'uyu muhigo wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bizadufasha kumva yuko tugomba kuwushyira mu bikorwa. Nk'uko mubizi, twese tubizi icyerekezo cya guverinoma yacu ni ukubaka umuryango utekanye kandi ushoboye. Nibyo, ni kimwe mu byo twiyemeje. Ibi rero twabigeraho mu buryo butandukanye, ariko twubakiye no ku nkingi z'iterambere ry'igihugu, cyane cyane duhereye no ku mibereho myiza ndetse n'iterambere rusange ry'Abanyarwanda. Ibi rero ntabwo byashoboka tubatse uwo muryango utekanye, mu buryo bwose dushobora kuba twabyumva, no muri ibi ngibi twavuze byo kuboneza urubyaro. Nyanga byinshi mwabivuze, mwabiganiriye, really nta ngo ibibazo turabizi, ahubwo twari twaje hano kugira ngo turebe se twarushaho gute kongera ingufu mu kubibonera ibisubizo ndetse n'ingamba. Ikintu cya dependency ku byo leta igomba, nibyo twashyizeho se ntuze politike nziza yo gufasha abaturage, yo kubavana mu bukene n'ibindi, ariko tunafatanye natwe kurushaho kubiyumvisha yuko nabo ari responsabilite zabo. Ibyo rero nta nubwo bizakorwa na serivisi z'ubuzima gusa. Ngira ngo wenda hamwaha mwumvise politike nk'abantu bakora muri serivisi z'ubuzima gusa, ariko turazigeza ku bandi bakora izindi serivisi gute? Abashinzwe iby'ubukungu. Iyi conversation twayitwara kuri wa wundi ugiye kwigisha empowerment, ugiye kwigisha economic empowerment, twakora message gute ku buryo nawe abivuga, ikaba ikintu kivugwa na buri wese kitaza kuba umwihariko wa serivisi z'ubuzima gusa, wenda n'abari mu mibereho myiza n'abari mu muryango, ariko ikaba kuko biragira impact. Niba tubyaye abana benshi nk'igihugu, ya mihanda myiza dushaka, ya mashuri meza dushaka, rya terambere dushaka, ntago turi bugereho, kuko minzi nyinshi ziraza kuza gushirira mu kwita kuri iyo population yacu nyinshi yiyongera buri munsi. Kuko bakeneye kwiga, bakeneye kuvuzwa, bakeneye gutunga ku buryo butandukanye,
ibyo twatekereza byose by'iterambere birakomeye twajyana iyi conversation tukaba twayiha nabo bandi batari muri sekta twe turimo imibereho myiza n'iy'ubuzima ariko nayo iyo conversation bakabivuga kuko ubwiyongere bw'abaturage buriho burafekta ibintu byinshi cyane n'iterambere tuvuga dushobora no kugira ubwoba ko ritazaba sustainable kuko hari byinshi tubona ikindi nka impact ikomeye inagaragara cyane mu mujyi wa Kigali kubera ibibazo nyine by'population yongera cyane ifite ibibazo by'ubushomeri bukabije mu rubyiruko kubera wenda twarabyaye twarababyaye ari benshi kandi wenda tutateguye necessary imirimo bazakora ngo ni yihe cyangwa uko bazabaho ni gute ariko noneho bakagwa no muri delinquance nayo yatubereye imaze igihe ariko noneho turabibona ku buryo buri flagrant barajya muri drogue abana benshi kutabasha kuko dufite benshi mu population nini ntago wenda twiteguye bihagije nka minsi zo kubitaho biragira impact nyinshi kuri aspects nyinshi zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu ni ngombwa rero yuko turigisha urubyiruko turigisha ababyeyi turigisha societe yacu ku buryo butandukanye bitanzwe na serivisi z'ubuzima ariko se abandi nabo turaza kuza iyo conversation yo kuboneza urubyaro biganisha ku iterambere ry'igihugu nabyo wenda tubyazakeneye ko dupackaginga iyo message ku buryo bufatika kunda ubuzima bwawe urere kure uboneza urubyaro uteganyije uhawe heza wite ku muryango wawe uboneza urubyaro When I'm in the dark, I'm in the dark.